Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, haleluya, haleluya, haleluya. Ni igitondo cyiza, ni igitondo cy'umugisha, ni igitondo cy'amahoro, tubahaye ikaze na karibu kuri Dufite Imana TV, wowe ubana natwe kuri Dufite Imana TV, Imana iguhe umugisha, wowe ubana natwe mu ijambo ry'Imana, Data wo mu ijuru aguhe umugisha, ni ukuri ndabibona cyane, Imana ibahe umugisha, ni ukuri biba byandenze kubera uburyo tubana mu ijambo ry'Imana, nsigaye mbibona ko mukunda ijambo ry'Imana kandi ijambo ry'Imana ni rizima, ijambo ry'Imana ni ubuhanuzi butavangiye kandi Imana iba iri kuvugana natwe binyuze mu ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha aho muherereye, mbifurije umunsi mwiza, mbifurije akazi keza, mbifurije amahoro y'Imana, mbifurije kugubwa neza, mbifurije kubana na kuba muri Kristo Yesu, ni umugisha ukomeye. Hari ijambo ry'Imana dusanga muri Luka, Luka ibice 19, turasoma n'umurongo wa mbere. Haravuga ngo Yesu agera i Yeriko arahanyura. Nuko hari umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi, ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Arirukanka ajya imbere, yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho. Yesu ahageze ararama aramubwira ati Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yururuka vuba amwakirana ineza. Abantu bose babibonye barabyivovotera bati dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati dore databuja, umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane. Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Izi ni inkuru za Zakayo. Zakayo yari umutunzi, Zakayo yari umukoresha w'ikoro mukuru, Zakayo yari umuntu utubaha Imana, Zakayo yari umuntu w'umunyabyaha, ariko igihe kigeze Zakayo aza guhinduka, Zakayo aza kumenya ko Yesu Kristo araza i Yeriko. Kandi ni ukuri reka nkubwire, igihe cyari kigeze ko Zakayo ahinduka, ibyo abantu bari bamuziho, ibyo abantu bari bamuzimo, agahinduka akaba mushya muri Kristo Yesu. Zakayo yari umukoresha w'ikoro, Zakayo yari afite ubugome, Zakayo ndetse n'abantu bari baturanye, n'abantu bari bamuzi, bari bazi ko ari umunyabyaha pe. Ariko reka nkubwire, nubwo hari uburyo abantu bakuzi, nubwo hari uburyo abantu bagufata, haleluya, Imana yo mu ijuru hari icyo igiye gukora ku buzima bwawe, hari icyo igiye guhindura ku buzima bwawe. Ngo Zakayo amenya ko Yesu aranyura i Yeriko, aravuga ati nubwo ndi mugufi, nubwo abantu ari benshi baje kureba Yesu, ariko nanjye ntabwo bikwiriye ko uyu munsi aranyuraho, ntabwo bikwiriye ko uyu munsi aragenda ntamurebye. Ngo Zakayo agira ishyaka, ngo Zakayo ashaka kureba Yesu Kristo. Arangije ngo yigira inama, aravuga ngo ndi mugufi cyambere kandi abantu ni benshi, abantu buzuye aho. Aravuga ngo reka nurire umuvumu, ahari nabona Yesu, ahari yankoraho, ahari ubuzima bwanjye bwahinduka, ahari ubuzima ndimo ntabwo bunyoroheye, ariko uyu munsi ndashaka kureba Yesu. Ngo yigira inama, ngo yurure igiti, aravuga ngo uyu munsi, uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wo guhinduka, uyu ni umunsi w'amateka yanjye. Yashaririye yo guhinduka. Uyu ni umusokwe wo kubona Imana. Haleluya. Ngo Zakayo ngo yurura igiti, ngo amaze kurura igiti ngo Yesu ngo araramye. Haleluya. Reka nkubwire, Yesu ararame ku bwawe, Yesu ararame ku bwawe mama, Yesu ararame ku bwawe papa, Yesu ararame ku bwawe mukobwa, Yesu ararame ku bwawe musore. Ngo Yesu arararama, ngo abona Zakayo ngo ari mu giti cy'imuvumu, ngo arangije aramubwira ngo: "Yewe Zakayo we, ururuka, uyu munsi ndarara iwawe." Ngo abantu baritotomba ngo: "Bishoboka gute ko Yesu yarara kwa Zakayo, umunyabyaha, umukoresha w'ikoro, umuntu waduhemukiye, umuntu watwambuye ibyacu?" Ngo Zakayo aravuga ngo: "Ibyo mfite byose ngewe Imana ndabifite, mfite ubutunzi." Aravuga ngo: "Ibyo ngo nambuye abakene ngo ndabibaha inshuro enye." Agira umutima we, kuko yari yahindutse, mu mutima we hari hahindutse. Aravuga ngo: "Ibyo mfite byose ngo ndabikuba inshuro enye, ngo mbihe abakene." Imana ishimwe. Ngo Yesu ahageze ngo arararama, aramubwira ati: "Zakayo, ururuka vuba, uyu munsi nkwiriye kurara iwawe." Uyu munsi Imana irara iwawe. Uyu munsi hagira ibintu bihinduka ku buzima bwawe. Uyu munsi hagira ibintu bishya biza mu buzima bwawe. Zakayo abona Imana, Zakayo abona Kristo amugirira neza. Zakayo ngo agakiza ngo kaboneka iwe. Yesu aramubwira ngo: "Nta kindi cyanzanye ku isi ngo buretse gushaka icyazimiye." Haleluya. Imana imugirira neza. Imana ikugirire neza mama. Uyu munsi agakiza gataha iwawe papa. Uyu munsi agakiza gataha iwawe mama. Uyu munsi Imana yo mu ijuru ikugirire neza. Imana, ndagushimiye ko agakiza kagiye gutaha kuri uyu mubyeyi, kuri uyu mupapa. Amen.